abahungu babiri bari bagiye gutembera. Umwe bamwitaga Tito, undi bamwitaga Tom. Abahungu bari inshuti cyane kuko bari bariganye muri sogonderi cyangwa mu mashuri yisumbuye. Ubwo basozaga kwiga, umwe yaje kugira amahirwe arakira, undi nawe arakena pe. Tom yahoraga abwira Tito ati Tito, ndabona ubuzima bukomeje kwanga sha. Ubukene bwakomeje kwatari pe, famiye yanyanze ibintu byinshi. Ndabona aho kugira ibintu byoroye kandi twashoje tuvuga ko ibintu bigiye koroha ariko byakomeje gukomera. Tito aramubwira agati Mana ihangane, nta kundi gusa ibintu bizagenda biza gake gake bizakunda. Tom yakomeje kubwira Tito ariko se ubundi ubuzwe ni iki? Ufite famiye nziza iragukunda, umuryango mwiza, nta kintu ubuze kandi ejo wese unabona akazi keza. Ndumva nta n'impamvu yo kwirirwa umbwira ibyo bintu byinshi. Tito yamubwira ati rega nta kidashoboka, nizeye neza ko ibintu byose bizakunda. Tom yabwiye Tito yamubwira ati Tito, birashoboka ko ibintu uri kumbwira ari byo, reka tubyirengagize, wenda ubuzima nanjye buzagira aho bumire pe. Gusa warakoze ko warambereye inshuti nziza, nagera no mu bukene n'unyibagirwe. Warakoze cyane. Tito yahise amusubiza ati rega Tom, mu bibazo byose haba harimo n'igisubizo. Tom amubwira ati na reka dukomeze urugendo, dukomeze tugende, ndabona n'amasaha ari gukura. Bageze imbere, bageze ku kigo bizeho muri sogonderi cyangwa mu mashuri yisumbuye. Bakigeraho Tito yabwiye Tom ati Tom, nyihanganira njye tujyane mwa kiriya kigo cyo gusuhuza abarimu batwigishaga, wenda nagira n'amahirwe abarimu batwigishaga tukongera tukababona tukaganira nabo. Tom aramubwira ati nta kibazo, reka tugende, gusa nyine ntidutinde kuko urabona burije kandi ugiye gutangira akazi mu kanya. Tito aramubwira ati ni ukuri ko Imana turihuta. Bakigera mu kigo Tito yabwiye Tom ati Mana, kera tukigaha amahano nakundaga agatabo kari muri library, wakengana tukinjira muri library cyangwa isomero tukajya kura ku gatabo karimo. Tom namubwira ati nta kibazo, reka tugende, gusa uzirikane yuko ufite akazi kigoroba utaza gucererwa. Tito yamubwira agati nta rivi, ndabizirikana kandi ndabizi neza. Baragiye bakijya muri library cyangwa mu isomero. Tito yasereka Tom agatabo kanditseho ngo ihene igira amaguru angahe. Tom aramubajije ubwo ako gatabo ni ko wakunda gukiga koko? Ariko Tito uzi ko burya nawe uri umwana. Tito aramubwira ati none se aka gatabo si keza, karimo karatubaza umubare w'amaguru y'ihene. Tom aramubwira ati ariko Tito usigaye ni ukuri ko Imana nawe byaragucanze, mbese abantu mumaze kubona akazi ni uko nguko mubaho ndetse mushaka buri kimwe kugira ngo mwishimishe. Tito yabwiye Tom ati Tom, aka gatabo iki ni ikibazo bari barabajijemo, ariko birashoboka ko kino kibazo babajije harimo n'igisubizo. Barakubajije ati ihene igira amaguru angahe? Burya rero iyo wumvishije ikibazo neza, igisubizo kiba kiri mu kibazo. Birumvikana babazaga amaguru y'ihene. Niba koko uzi umubare w'amaguru y'ihene, uhita usubiza ko ihene amaguru igira. Niyo mpamvu nkubwira ati ibibazo uhura nabyo byose mu buzima, muri ibyo bibazo haba harimo igisubizo. Niba uhuye n'ikibazo cy'ubukene, muri ubwo bukene harimo igisubizo. Ugomba gukora cyane kandi ukagera ku byo wifuza. Niba uhuye n'ikibazo cy'umuryango mubi, ni wowe wenyine wo guhindura umuryango wawe. Nta wundi muntu uzagufasha guhindura umuryango wawe. Kandi burya muri icyo kibazo uhuye nacyo n'igisubizo kirimo. Ntukajye ugira ibibazo by'ikibazo wahuye nabyo cyangwa umve ko wagize ibibazo ngo ibintu byacitse, ahubwo ujye uzirikana yuko mu kibazo cyose wahuye nacyo harimo n'igisubizo. Tom yabwiye Tito ati Tito urakoze cyane, ni ukuri ko Imana umbereye inshuti nziza, nzahora ngushimira buri gihe, kandi urakoze kungira inama nziza. Isomo ry'umunsi, birashoboka ko mu buzima bwacu duhura n'ibibazo byinshi, aho kugira ngo dushake ibisubizo byabyo tukirukanka tujya kuvuga cyangwa tukiheba cyane bikomeye cyane, abandi tugahitamo gahunda yo kwiyahura, ako burya kwiyahura si uyu muti w'ikibazo. Kujya kubwira ibyawe abantu bose ntabwo ari umuti w'ikibazo. Umuti w'ikibazo uri mu kibazo wowe ufite. Niba ufite ikibazo cy'ubukene, birashoboka ko muri ubwo bukene hashobora kuba harimo igisubizo cy'uko ugomba gukora cyane. Niba ufite ikibazo mu rukundo, birashoboka ko muri urwo rukundo ikibazo kirimo n'igisubizo kirimo. Ntitukajye twibaza ku bibazo duhura nabyo, ahubwo tujye duharanira gushaka ibisubizo by'ibibazo duhura nabyo, kuko burya iyo ubaje kumenya ikibazo ufite neza n'igisubizo